tugiye guheraho nuko duhere mu myidagaduro cyangwa se muri entertainment, nuko inkuru iri kuvuga ku mihanda igihuha cyacitse hano muri iyi nzu yanjye na studio byacitse rwose. Umubyinnyi uzwi nka Titi Brown yongeye gufungwa azira gukunda Nyambo byimazeho. Urukundo rwa Titi urukundo rwa Jacques na Rosa. Urukiko rw'ibanze rw'ubujurire rwerekeye inkundo z'abasezeranye rwemeje ko Titi agomba gufungirwa burundu y'umwihariko mu mutima wa Nyambo, agacibwa n'ihazabu y'itubizu 300. Andi makuru reka tuyagereye muri siporo. Muri siporo haravugwa iki? Haravugwa umukino wahuje Amavubi na Sudani agatsinda ibitego 2. Kuri urwo rwego rero akaba hateguwe umukino wa gicuti uzahuza Amavubi na Rayon Sport kugira ngo berekane ko Amavubi nakaze, bityo umukino ukazaba Muhire Keve atarimo. Amakuru ya Rebu reka dusoze n'inkuru y'amakuru ya Nesa. Reka tuyabaze mugenzi wacu uri kuri tere ese.